Mu kwezi kwa 12 2016 hatanijwe kumugaragara ikoranabuhanga rizifashishwa n'ishami rishinzwe umutekano mu muhanda mu mirimo yo gucunga umutekano mu muhanda ndetse no kunoza serivisi zose zihabwa abaturage. Iryo koranabuhanga zifashishwa mu guhana ibyaha byo ku muhanda, gufata ku muhanda ibinyabiziga bishakishwa, gukora iperereza ku mpanuka, gukoresha ibizamini byo gutwara ibinyabiziga no gusuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga. Kuri ubu habaye hatangiye gukoreshwa guhana ibyaha bikorerwa mu muhanda no gufata ku muhanda ibinyabiziga bishakishwa. Ni uburyo bw'ikoranabuhanga bwamuritswe ku mugaragaro mu kwezi kwa 12 k'umwaka ushize, aho nyakubahwa Minisitiri w'Ubutabera ufite polisi mu nshingano ze, aho yabimurikiye abakoresha umuhanda abereka ubwo buryo bushyashya bwo gukoresha. Ni uburyo abapolisi bari ku muhanda batwara utumashini tubafasha kwandikira amakosa cyangwa guhana ibyaha bikorerwa ku muhanda, aho utwo tumashini dufasha kwihutisha service ndetse no kumenya neza amakosa umuntu yakoze. Umupolisi ugiye ku muhanda rero abafite ako kamashini, aho yahagaritse umuyobozi w'ikinyabiziga akabona ko hari ibyo atujuje agomba guhanirwa, akoresha ka kamashini akafotora uruhushya rwe rwo gutwara ikinyabiziga, rwa ruhushya ruhita rwiyandika muri ka kamashini ndetse ka kamashini kakabasha no guhita karusuzuma ko ari ruzima, noneho uwo mupolisi agakomeza amuhanira amakosa yaba yakoreye mu muhanda ayo umupolisi yamaze kubona ko akwiriye guhanirwa. Ni muri urwo rwego rero ako kamashini kaje ari mu ikoranabuhanga kugira ngo twihutishe service duha abaturage, aho serivisi zisanzwe twandikiraga umuntu dukoreshaga karine bakunda kwita contravention bigasaba ko agenda akazagaruka kwishyura bikamuhoza mu nzira, ubu buryo bushyashya rero nibwo bwaje buje gusimbura ako gakarine kakoreshwaga abashoferi cyangwa se abayobozi b'inyabiziga bamenyereye ku izina rya contravention. Uburyo busanzwe bwo guhana bwakoreshwaga udutabo turimo contravention, hagafatirwa ibyangombwa ari byo urushya rwo gutwara ibinyabiziga cyangwa se carte jaune ukabisubizwa umaze kwishyura, byabanje no guca mu biro ngo byandikwe mu mashini. Iyo hakoreshejwe ikoranabuhanga ntiba bikiri ngombwa gufatira ibyangombwa kuko agatabo kashimbujwe akamashini umupolisi uri ku muhanda agendana. Ibyakorwaga mu biro akabikorera aho ngaho ugasubizwa ibyangombwa byawe. Ubusanzwe uwandikirwaga amakosa yo mu muhanda cyangwa se ibyo twakwita ibyaha byo mu muhanda bakoresheje kara gakarine ka contravention bamutwaraga ibyangombwa bye. Ibyangombwa bikajyanwa ku biro by'ishami rishinzwe umutekano mu muhanda bakabishyira muri sistemu bakaba kugira ngo wa muntu namara no kwishyura azagaruka asubizwe ibyangombwa bye. Ibyo bigatuma wa muntu twaga serivisi tumutwariye ibyangombwa agakora urugendo ajya kwishyura kuri banke akongera agakora urundi rugendo agaruka kuza gusaba bya byangombwa bye twafashe. Iri koranabuhanga riradufasha ko wa muntu tumurinda izo ngendo zose. Iyo tumwandikiye aho ngaho abafite uburyo bumworoheye bwo kwishyura aciye ku irembo, noneho yamara kwishyura ndetse akaba yikomereza gahunda kandi nubwo yaba adashoboye guhita yishyura uwo mwanya. Iri koranabuhanga riradufasha ko tumusubiza ibyangombwa bye kuko tuba tubasha gukurikirana neza amakosa yandikiwe ndetse tukabasha no kureba ko yamaze kwishyura. Iyo amaze kwishyura ntibisaba ko agaruka ku biro bishinzwe ishami ryo mu muhanda kuko ibyangombwa byaba yabitwaye, nta nubwo bimusaba ko atuzanira bordero kugira ngo twereke ko yishyuye, ahubwo iyo arangije kubyishyura kwa ari koranabuhanga tubasha guhita tubibona natwe mu masisitemu ko wa muntu wandikiwe yamaze kwishyura atagarutse kubonana n'umupolisi mbona nkubona. Irembo nk'uko mubizi ni urubuga rwa guverinoma y'u Rwanda rwashyizweho kugira ngo rwihutishe imitangire ya serivisi haba ari ugusaba no kwishyura serivisi za leta hakoreshejwe ikoranabuhanga. Ubu rero muri ubu buryo bwo kwishyura amande bwashyizwe ku rubuga irembo kugira ngo umunyarwanda cyangwa se umunyamahanga utwaye ikinyabiziga mu gihe afashwe mu makosa abe yabasha kugira ngo ace ku rubuga irembo maze abashe kugira ngo akomeze imirimo ye amaze kwishyura. Ubu ngubu rero irembo bikaba bifasha umuntu kugira ngo abashe kugira ngo abone nomero yishyuriraho. Uburyo rero ubona nomero wishyuriraho hari uburyo bubiri umuntu akoresha kugira ngo abone nomero yo kwishyuriraho. Hari uburyo bwa telefone
igendanwa aho umuntu akanda akanyenyeri 909 akadirishya maze agahitamo ururimi rwe. Yamara guhitamo ururimi rwe agakurikiza amabwiriza bagenda bamuha maze agahitamo service ijyanye n'amande. Agashyiramo ya numero iri kuri contravention ye cyangwa se kuri kagapapuro bamuha cyerekana amakosa. Yamara gushyiramo ya numero ye akabona numero yo kwishyuriraho. Yamaze kubona numero yo kwishyuriraho noneho agahabwa uburenganzira bwo kuba yakwishyura. Umufashe akaba ari mu modoka ye yarangiza agakoresha muri buriya buryo nari mvuze haruguru aha kanza akanyenyeri 909 akadirishya yarangiza akabona numero yo kwishyuriraho. Igikurikiraho ni ukwishyura mu buryo bugera mu munani. Hari uburyo butatu aho umuntu ashobora kwishyura akoresheje telefone ngendanwa, aho ushobora gukoresha MTN Mobile Money, ugakoresha Airtel Money, ukanakoresha na Tigo Cash. Ubwo ni uburyo umuntu ashobora kwishyura ubu ngubu akoresheje telefone ngendanwa. Iyo unafite n'iyo nomero ushobora kwishyura ugiye kuri banki ukajya kuri BK cyangwa se ukajya kuri BK yacu baba agent ba BK cyangwa se ukajya kuri Mobi Cash. Mobi Cash nabwo ubereka ya nomero imwe baguhaye kugira ngo wishyurireho maze ukaba ushobora guhita wishyura amande yawe ako kanya. Hari n'ubundi buryo noneho bw'ikoranabuhanga. Murabizi abanyarwanda benshi ubu ngubu bafite ya makarita y'ikoranabuhanga yaba ari Visa Card na Mastercard. Abo ngabo nabo ubu ngubu ntabwo birengagijwe kuko turi mu ikoranabuhanga. Umuntu ahajya ku rubuga www.irembo.gov.rw yarangiza agahitamo serivisi za polisi arabibona kuri serivisi ku irembo yarangiza agahitamo kwishyura amande agashyiramo ya nomero yo kwishyuriraho iri kuri contravention ye yarangiza nabwo akaba ahabwa uburenganzira bwo kugira ngo abe yakwishyura n'ikarita ye ya Visa cyangwa se ya Mastercard. Ku buryo rero izo ni inzira zihari zo kugira ngo umuntu abe yakwishyura, aho ubu buryo bwo kwishyura muri izi nzira nyinshi kugira ngo byorohereze umuturarwanda bitigeze bibaho. Iyo umuyobozi w'ikinyabiziga amaze kwandikirwa ya makosa yakoze mu muhanda abasabwa kwihutira kwishyura ko uretse wenda n'izindi ngaruka zo kuba atakwishyura iyo ya minsi yagenewe bagomba kwishyuramo irangiye amande ye hari andi mafaranga yiyongeraho. Ariko niyo ya mafaranga amaze kwiyongera bikagaragara ko atabasha kwishyura cyangwa adafite ubushake bwo kwishyura, iri koranabuhanga naryo riratworohereza kubasha kumukurikirana. Aho buri mupolisi ufite kariya kamashini yahagaritse imodoka ikinyabiziga cyangwa se agashyiramo uruhushya rw'umuyobozi w'icyo kinyabiziga ashobora kubona andi makosa yandikiwe atarabasha kwishyura ndetse nayo yishyuye arayabona. Ndetse usibye n'uwo mupolisi uri ku muhanda ufite kariya kamashini, dufite izindi modoka ziriho amakamera. Iyo iri kuri patrol igenda ifata plaque zose, za plaque bihuye, iyo ihuye niyo yandikiwe itarabasha kwishyura ihita isoma ikamenyesha uri umupolisi uri mu iyo modoka, ikamubwira ati imodoka iyi niyi iragaragara ko irimo ideni. Ibyo rero ni uburyo bw'ikoranabuhanga budufasha kuba wa muntu wanze kwishyura dushobora nabwo kumukurikirana kuko tuba tubibona mu ikoranabuhanga. Hari ubwo umuntu yabura connection ya interinete mu gihe yifuje kwishyura? Ntabwo bishoboka yuko umuntu yabura connection aho kuri iyo mirongo yose ubura connection, kuko ubwo buryo bwa telefone bw'akanyenyeri 909 akadirishya ukemeza ntabwo bisaba interinete ndetse nta n'amafaranga bisaba kugira ngo umuntu akoreshe ubwo buryo. Nubwo waba ufite amafaranga ifaranga rimwe muri telefone ushobora gukoresha ubwo buryo. Ku buryo rero izo nzira zose eshatu connection ntabwo yagenda. Ikindi cy'umwihariko kuri iyi serivisi y'amande nuko ushobora no gukoresha telefone ya mugenzi wawe. Telefone yawe igize ikibazo kandi ugomba kwishyura mu minsi itatu, ushobora gutira mugenzi wawe telefone ye maze ukaba wayikoresha kugira ngo wishyure y'amande waciwe bitewe n'ikosa wakoze. Ku buryo rero imbogamizi yerekeranye na connection ntayihari. Umunyarwanda ntabwo azigera cyangwa se umunyamahanga avuga ngo nabuze uko nishyura muri iriya minsi itatu kubera connection. Niba ubwo buryo bwa telefone atari bwo
bukubangukiye nabwo uzakoresha murandasi. Wenda uri umukozi wo mu biro wajyaga mu kazi ariko ukoze ikosa mu muhanda, uzajya ugera mu biro maze usure urubuga www.irembo.gov.rw. aho noneho kuri iyi serivisi ntabwo bigusaba yuko uba ufite ububiko ku Irembo, aho umuntu ashobora kuvuga ngo nagerageje gukora ububiko ku Irembo ntibyanyorohera none iminsi itatu yarandenganye. Ntabwo ubwo ngubwo bihari, umuntu ahitamo ya serivisi warangiza ugashyiramo nomero ya yatike cyangwa se ya contravention, warangiza ukabasha kwishyura ku buryo turizera neza yuko muri buno buryo bw'ikoranabuhanga bwatekerejwe neza ku buryo nta muntu n'umwe uzigira ugira imbogamizi ya connection cyangwa kuvuga ngo sinabashije kwishyura kandi nabonye contravention yanjye. Ubu buryo ntabwo bukoreshwa muri Kigali gusa, burakoreshwa no mu zindi ntara zose zigize igihugu cyacu, aho abapolisi bahari nabo bafite uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo babashe kwihutisha serivisi barimo baha ababagana bakoresha umuhanda. Ibyiza by'iyi serivisi byo ni byinshi. Icya mbere cyiza cyayo ni uko yihutisha serivisi, kuko hari ibyo biza gufasha abantu bakoreshaga umuhanda. Umuntu yandikirwaga, bamwandikira kure y'aho atuye bagasigarana ibyangombwa bye, bikamusaba ko nyuma yo kwishyura akoze urugendo ajya kuri banki azasubira noneho ku biro bya polisi byamwandikiye abashyiriye ya nyemezabwishyu kugira ngo asubizwe bya byangombwa bye byafatiriwe. Ikindi nanone ni uko hari n'abagiraga ibyago byo guta ka gapapuro bamuhaye kariho amakosa ye, bikazamusaba ko azakora urugendo ajya kwandika asaba ko bamukorera kandi gasushe kugira ngo abashe kwishyura. Iri koranabuhanga rero riradufasha ko uwataye cyangwa wataye kari agapapuro we ntibimusaba kongera kwandika asaba gasushe, ashobora kugera ku mupolisi we aho ari ku muhanda wese ufite kari akamashini agafata perimi akayishyira mu kamashini akabasha guhita abona ya nimero ya ryakosa bamwandikiye akayimubwiriraho icyo aba akeneye n'iriya nimero kugira ngo abashe kwishyura. Ikindi ni uko biradufasha nanone kwihutisha serivisi kuri wa muntu aho yandikirwaga, ugasanga rimwe na rimwe biramusaba ko akora ingendo ajya kuri banki agasanga hari imirongo bikamutwara umwanya we. Iyi sistemu cyangwa se iri koranabuhanga iradufasha ko nta mwanya we ugomba gutakara, ahubwo biramwihutishiriza akomeza akazi ke yakoraga, umwanya abonye abikorera aho ngaho aparike ku muhanda akore prosesi yo kwishyura, cyangwa se nagera mu biraho akorera cyangwa ahandi akorera imirimo ye abonye akanya abikore, ndetse bitamusaba no kongera gusubira kujya gushaka ibyangombwa, kuko serivisi ya mbere ni uko ibyangombwa bye tutabitwaye, twabimurekeye kugira ngo akomeze urugendo rwe nta nkomyi afite mu muhanda. Ubutumwa tubagezaho icya mbere ni ukwishimira iri koranabuhanga kuko rirabafasha kuba bitabasaba kugendana amafaranga nk'ibisanzwe, kuko igihe amafaranga yafite muri mu buryo yakoresha bwose bwo kwishyura iri koranabuhanga rirabimwemerera. Icyo tubasaba kandi none ni ukugira ngo bazirikane kwishyurira mu gihe bagenewe, birinde ya amande y'inyongera ajyaho, ndetse banirinde ko sisitemu yabashyira mu rwego rwo kuba badafite ubushake bwo kwishyura, ndetse tunanabashishikariza rira koranabuhanga barimenye, kuko kubimenya uburyo yishyura biramufasha bikamurinda kuba yakora za ngendo kandi twari twazimugabanyirije. Dufite nimero ya 113 niyo ishami rishinzwe umutekano mu muhanda, iyo nimero ashobora kuyihamagaraho agasaba, ndetse dufite na nimero yindi ashobora kwifashisha ni 0788 38 10 80. Iyo ni nimero nayo ashobora guhamagara tukamufasha. Bakoze kuba mwakurikiye iki kiganiro, mugire umugoroba mwiza.